kubaha ikaze inshuti yakunze umumava TV online. Uyu ni wa mwanya mwiza tubaganirizaho, tukabashakira abatumirwa bakabaganiriza bakaduha ingero zitandukanye z'uburyo bagiye babaho ndetse n'uburyo babayeho ndetse bakanatubwira n'ibyo bagezeho n'ibyo bari gukora. Kuri ubu ngubu rero twabatumiriye umukobwa araza kutubwira niba ari umukobwa cyangwa ari umumama cyangwa niba ashaka sheri cyangwa mbese ari buze kutubwira buri kimwe cyose wakenera kumumenyaho. Ntabwo ari ubwa mbere nciye kumubavu TV online, oya ni ubwa kenshi. Amaje kumusanga yitwa Fofo Dansa akaba abyina. Reka mwumve ukuntu avuga. Amire nitwa Fofo Dansa, nyenda umubyinnyi uko wabivuze. Ya rero urabyina ukorera he akazi kawe ka buri munsi? Muri iki gihe bwo ni Kongo. Uri muri Kongo? Hanyuma muri Kongo sa nk'utubwira uko wabanje kubikorera hano mu Rwanda kugeza ubu ngubu muri Kongo n'icyo ubona gitandukanye no mu Rwanda? Yaba amafaranga mu mikorere byose baratandukanye. Muri Kongo no mu Rwanda amafaranga byose baratandukanye. Nko muri Kongo se ubona nk'agafaranga uri kwinjiza ubu ngubu kangana iki? Urabizi njye mvuga umushahara wanjye. Kubera ko rero tuba turaye Nyabiraka, iyo uvuze umushahara wawe umeze nk'aho wifungiye inzira kuko ntabyita. Kuko uba ukorera amafaranga agiye atandukanye, wumva. Rero ubwo nshobora kuvuga amafaranga nakoreye muri Kongo ugasanga niba wari ufite gahunda yo kunyiherekera ka tukavugana ku mafaranga menshi wari kuyama. Gatuvuga ati wapi wavuze ko muri Kongo ukorera ugasanga wari gahunda nifungiye isoko. Ya hanyuma noneho sa nk'utubwiraho ubundi Fofo ni muntu ki? Fofo ni umubyinnyi kuko ikundira amahoro sociable ku bantu bose. Akaba na fiyemere. Ufite umwana? Yego. Ni ubwa mbere aribyo ubivuze? Oya, si ubwa mbere kuko ntabwo njyamisha ko mfite umwana, ndamukunda cyane. Ni umuhungu n'umukobwa? Ni umuhungu. Hanyuma mu minsi ishize rero uherutse gushyira itangazo hanze ry'umugabo umva wifuza, waramubonye? Yego. Arabyujuje byose? Yego. Akazi kose? Yego. Ubu se katangiye gukora? Oya, of course kuko navuze ko nkeneye umugabo wo kubana nawe, turacyari abafiyanse nyine. Ubwo nzamenya ko ibindi abikora fresh ubwo nageze mu rugo. Hanyuma ko muri kriteriya zari zirimo hari harimo no kumenya uburyo ashobora kuba yashobora gutera akabariro, ibyo byo wabibwiwe ni iki ko kugira ngo umwemere? Rero kuva namubona kugira ngo twuzanye neza, aho niyo muntu mugiye gukundana hari kondisiyo runaka mugenda muhana mwembi. Nubwo tugiye gukundana hari ikintu nshaka kuhagarika, hari ikindi ibintu nk'ibyo nyine. Muri kondisiyo rero twumvikanye ko nashobora kongera kubivugaho. Rero utansenyera nagusenyera? Utansenyera hakiri kare, mbabarira. Wenda urukundo ruracyashyushye. Tuvuga nk'urugero, ukurikije n'abantu uburyo bakiriye kiriya kintu wakoze cyangwa uburyo babyakiriyemo, wahubonye nk'abantu bangahe bagusabye ko mukundana? Benshi ntabwo nabashije kubabara. Baranyandikaga kuri Instagram benshi, nawe niho twahuriye. Yego. Guhitamo wakoresheje iki? Guhitamo icyo nagiye nkoresha navuga kandi nka simbivuga gute, nari mfite uburyo bwanjye ngenda nkubazamo. Kodeja niba ubereye namaze kwishyira hanze ukaba ubizi neza ko umuntu ari bukwandikire, uko byamera kose ufite n'ibibazo ugomba kubabaza kugira ngo umenye ko ari sedi. Hari uburyo bwanjye we nakubazagamo kugira ngo amenye ko uri sedi ye. Nta benshi baba bavuga ati cyangwa ko ndabyujuje ariko si wabibona gute tudahuye, ubwo bakava mu nzira. Tutari kunsubiza ibyo numva nkubajije. Ubwo abakubwiraga ko mwahura wakekaga ko ari iki bashaka kukubwira? Ntabwo sinzi njye sinabyitagaho cyane ngo ntekereze icyo yumva ashaka kumbwira, ariko njye ubwumva fonda nari ndimo yari iyo. Uwo rero yashiritse ubute asubiza buri kibazo cyose nari ndimo ndabaza mpaka umunsi duhuriyeho turasohoka nyine. Uranyurwa tu uravuga uti ntuyu urukundo ruraryose.
hanyuma urabona ni nk'iki gishobora kuzica urukundo rwanyu gucana inyuma nicyo gishobora kubwica wabibwirwa n'iki se ko ntawe ujya guca inyuma nyine abimubwira ego nyine ngo nabikora ntaza abimbwira ako nimufata tuzatandukana wowe ntubikora njye ntabwo nabikora buriya ntabwo njya nkunda gutenga umutima w'umuntu ya noneho rero tugarutse ubu ngubu ni icyo uri guteganyiriza abanyarwanda muko mu minsi ishize wagiye usohora amatangazo ugaragaza ko uri buze gukora live Instagram uracyabikora yego nari narabipanze n'ubundi kujya mbikora kwa gatatu njyeweho ndavuga mwino minsi ko yarashize nk'ibyumweru bingahe ntari kuyikora ariko kampanga uburyo noneho najya mbikora najya muri live on the stage kugira ngo bajye babone se tubona amavideo aba yaplodinze cyangwa se yabaye ari gukora kuri IG kuri stage stage uba birenze kuba ndi live ukumva kuri stage ndi rekura cyane nyine birenze cyane ntako kuri IG nyine urumva sinzi ubwo rero ntabwo byakunze nibyo nashwaniye n'abantu weekend ishize kubera ko nyine muri Congo bura ntabwo bakunda umuntu kamera ntabwo babikunda rero bahita bambwira ati rero kugira ngo mpombe akazi ndabireka ndavuga ok ngo turakomeza gahunda ya Nagiha hanyuma wenda iyo uri kuri stage kugira ngo ushimishe abantu ni icyo uba wakoze ubona bishimira ntabwo urabona tubyinane nka danse moderne ariko hano tukaba tugiye